James William Kama kandor kuri tendekere ya Jane Goodall Institute na jirango byenderwa byabo nibyo bimwe nebya government nkandi bagereze ko kwatansa na government home kwegesa abantu okubyare miti na district yacho aho kuba ibigenderwa byitu nebyenderwa bya government nibimwe twinka Jane Goodall Institute twine programu twine mbande nka NGO zona okuziri tugewe kwatera hari government nibagaruka bashomesa abantu ku rwomboro ubu barukozesa sente z'imyoga Jane Goodall Institute rikora ibyo kurira ngo abantu barwo mu kigambo kimwe icyo bwuru ikitumire bashishensi nikikwatagana na programu z'imyuga waza kureba habwinshi inzu ya Nyabusozi iyiho na remembo wa parliament wa Nyabusozi ari kugamba ngo ibe green habwinshi itari green isibwe ikintu cy'abantu kutema imiti habwinshi bari kugitema niba gitema bakabona akasenti bimaraho ubwo memba wa parliament awishaza rya Nyabushozi honorable Wilson Kajenge kandi bera rya mwanyugu hagizire ngo kuteme miti bakihire mu business kandi kitari kirungi ashitwashika icyo kubanza naba kutekese inkwatu zibaburire kandi okutema no kocha makara ebere business teine kuturagiza bire sana twabantu mwishino ndango abantu kwiho kituruka kozesa no kureba ngo twa abantu babyara imiti nangwa nabo barukoce makara twabegeso gukora makara agatarukora bo mukubyare agatarukora bo mukuteme imiti uri mukuru w'amashomero muri Kiruhura district mera Businge asimire honorable Wilson Kajenge kuguma nafayo okutungura ibyo bwegese muri Kiruhura honorable Kajenge started in secondary with engineering sciences most especially by giving the textbooks. I remember he first gave the textbooks, he gave the reagents and chemicals, plus everything that it required in all secondaries. We have chosen secondary, both private and government. He never stopped there. Honorable, I can't forget your effort, surely, and when I forget it means that I will never recall anything. Ahabantu abari kubuzabuza sente z'imyuga honorable Wilson Kajenge agizire government neza kubakoma abaryangatanise sente z'imyuga government neza kubakoma imwe nkaba mahuriro mu kibagambere bakimanye nibaza kukomwa shana kubarazishashuri omwe habashomesa batungire miti agizire ngo abege nibaje kutunge bunda mu ishomero kandi nabegi bamanye kurinde miti abana nibaza kutunge bunda kandi warukoze kutunga ibunda nibabonaho kumura kandi nk'amashomero nibije kutunga ibunda gagarike abana batungiraho kurira batungiraho kuzanira kandi environment ibiceho kandi n'abana bejye kurinda imiteje reka basakoreka tubereye umurishi gashakwa kanaremesa hawa Sky TV agenshonga umurikiruhura.